Man, mu buzima bwanjye ndabizi neza ko anytime ugiye kugira ubona mu buzima, ntabwo uri bwitaho, man. Ubona ko ndi umusazi, ubona ko ndi ingegera, ndi ikintu gitereye aho ngaho. Wow, ariko ibintu ntabwo bizaca intege. Wow, kandi nta n'umunsi n'umwe nzatekereza gukora byo wowe wifuza ko nakora. Never. Kuba nambaye gutya, kuba meze gutya, kuba nsa gutya, imitekerereze yanjye uko ndabyifuje. Nzambara nabi, ariko byanze bikunze ngera aho nifuza kugera. Wow, akanya niba ndi umukomediye, yego ndabyumva, ndi umukomediye, ntibigushimishije, ariko se kuba byagushimisha ni kimwe, kuba byanshimisha ni ikindi. Sinzakurikira inyungu wowe wabonamo cyane, ahubwo nzakurikira inyungu nzabonamo. Why? Niba uzabona nambaye nabi, ngenda mu nzira ubwo tuzabona nabi, cya kintu bimeze bite? Never. Ntabwo uzaca intege. Urwango rwawe rwo rutuma nkora udahagarara hamwe, nibwo butuma nkora udasiba, nibwo nkora rutuma nkora cyane. Kandi ndagushimira cyane kuba unyuma. Wow, byatewe n'uwo nta mutima mubi ufite kuri n'ubwo kuri YouTube, ukande subscribe ndetse unakande follow aho ngaho ubonye ibikora. Ndagushimiye cyane w'agaciro.